Mama Aime, Mama Aime, Mama Aime. Ariko se ko uramutse umpamagaye muri kino gitondo nk'ikimodoka gishaje, wahamagaye za ndaya zawe, ntabwo uzakwitaba? Ariko urushako rw'iki gihe, niko wa mugore we, ni njyewe usubiza gutyo koko? Mwanda kwambika, nkakugaburira, nta na kimwe wigurira aha ngaha, ariko mvugisha mu gasuzuguro kameze gutyo, urumva aribyo koko? Uravuga guhaha, nta mugabo udahaha, bose barahaha. Ibyo udashoboye abandi bagabo bazabigushoborera. Ibyo ntamukorera ngo abandi bazabinkorera, si mu byasura se neza? Oya, ntibishoboka. Nkumbuye ka kabyeri ka sikoro gakonje na ka burusheti ka kandi k'umubiri. Nkumbuye ka kabyeri na ka Tome. None twimenyana no kumanywa isi ishanura. Ko wanjye urambwa ngo ninyare umennye amazi. Boss, kumenya boss yangane ntabwo nari mbizi. Ase wewe nyokobuja, wewe nyokobuja, mwagagambaye, mwagagambaye nyokobuja, mwagagambaye nyokobuja. Basi mbere ntuzanatike. Wanjegera. Sibyo. Sebo. Wowe ugire ibintu unywe. Ubundi se niba mumenye amazi yo ntibirenze. Ubundi se soje nakomereka. Niba utosiye n'umugore wawe gutera ipasi. Ibiki bibaye hano? Induru ndi kumva ni iki? Byarancanze, ngenga amazi mu minetse yo ntabwo yoga. Papa Aime, umukozi ni uwanjye, ninjye umwishyura, sinzongere kumva n'umunsi wa rimwe akavuyo kawe n'umukozi wanjye sinkashaka, kuko ninjye umuhemba. Ah, yego rata mabuja. Wowe ndanakwikora, ntabwo uri nka kiriya kidage ngo ni boss. Urugo rugiye kuzankaza rwose. Ubwo sarari cyo kabyara. Tugende. Boss, nga umunsi uzanura abizana. Umva, ntago abizi. Njyewe Gwidaragoni ndarya nkacira umuriro. Rubyogo, Rubyogo mwiza. Karabe mabuja. Baya hano ndagushaka. Mabuja, nari nkwitabye. Muri iyo minsi isigaye waka. Mbese umva amagambo, icara hano. Aime yagiye he? Ntabwo arava ku ishuri. Okay, wafunze? Nafunze. Se nawe uba wambaye ibintu byinshi, se nagushyushye? Ngiye ku muhanda Kuremo. Gato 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 gatoya. Akahise kameze gute? Nari ndangije koza, nari ngiye ku muhanda. Koko akusigira nyina, nari mukumbuye. Nanjye mukumbuye. Ufite ubwoba, humura, nta cyari cyagiye. Nta na kimwe. Ubwo se ushobora nkora massage rye? Noneho nkuzaniye inkoko, urumva? Ngaho unkorera massage mu gihe cyacu. Njye ndakora. Inzira y'umugore. Rubyago! Ngwino, ngwino. Rubyago, kamera ubingwa mu kanwa. Tambika iyo mihati yawe uyizana aha ngaha. Sha iramuka iducitse, inyama zawe nizo turi burare mu cyimbo cyayo. Kamangu, iramuka iducitse ntabwo uhetse. Fata nyuma, amenyo, fata do. Ndabona yigize Rambo mu bisheke, kandi nzana ishoka. Ni ikigo gihari. Niyo ari byakwicisha. Ushishoka. Wa mugore w'inda yaho wahereye agara aho ngaho. Wa mugabo wenda. Nsobanurira. Aka kanya ubundi urasaze. Uzi kuryama n'umukozi. Umva Rubyogo. Kara boss. Wende. Uzi kuryama na nyoko buje. Reka ibyo. Oya ntabwo ibyo bintu bizi. Wangegera we muhungu. Na Umva we musobanurira. Oya witsebya wadufashe. Wadufashe. Wangegera we mugore. Ucinyuma ngucinyuma. Bingeza aha. Giye amaza ko bakorera. Oya. Wara cyo bakorera uyu munsi. Oya. Wari iki kigori. Ni wowe ahubwo ucinyuma. Uretse cyo bakorera. Uhora ubyikeka umunsi umenye ibyumva uko ariko natwe tubikora. Nabirambiwe. Nabirambiwe. Ngo buri munsi ngucinyuma. Bigeze naho ncinyuma. Wa mugabo, ndashaka amafaranga yo kugura ibidiya na voka n'inyama kuko nibyo ntwitiye. Ariko se nese abagore ndi abantu n'uyu munsi. Wa mugabo nshaka amafaranga cyangwa ukanunga bikagira inzira. Nuba utabashije kununga njya simva. Ibi ni ibiki ndeba ku mugabo wanjye? Ako se wa mugabo, ibi ni byo aho wirirwa kugira ngo nguce inyuma. Ibi ni byo wirirwa kumbwira ngo nguce inyuma. Umva wa mugabo, tugende unsobanurire ibyawe n'abo bagore. Oya mugarure de, oya mugarure. Mugarure.